Amazina y'uyu munsi reka tuyahere ku izina Lydia. Lydia ni izina rihabwa umwana w'umukobwa cyane cyane mu gace kitwa Lydia mu gihugu cy'Ubugereki. Lydia akunze kuba ari umukobwa ufite ubwiza cyangwa se uburanga. Ni umuntu uzi gufata imyanzuro kandi akayigenderamo neza kugeza ageze ku ntego yihaye. Akunda kwigenga, akanga abantu bamwivangira mu buzima. Yifitemo ubushobozi, abashaka kwifatira imyanzuro nta wundi muntu n'umwe ubyivanzemo cyangwa se ubiri inyuma. Kwera ukuntu akunda kwigenga, Lydia nawe asa nk'umuntu ushaka ko ibitekerezo bye bidasubizwa inyuma, by'umwihariko n'abandi bantu. Mu bijyanye n'imibanire n'abandi, Lydia aba yakomeje ibintu, ntabona ibintu kimwe n'abandi bari kumwe nawe, usanga ari wa muntu udapfa gusubiza ibyo abajijwe. Lydia kandi azi kwigenga, ni umukobwa uzi guharanira icyo ashaka, ni umukobwa ukunda umuryango we, kandi ni umukobwa wanga ko abantu batandukanye bamwinjirira mu buzima. Izina Lambert. Lambert ni izina rifite inkomoko mu Kidage risobanura ubutaka burabagirana. Lambert ni umuntu w'umunyamwete ucecetse kandi wita ku byo akora, ariko kandi ukomera ku ifaranga cyane. Bamwe bamwita abanyabugugu. Lambert ni umuntu ukundwa kandi iyo yakwizeye yakwizeye, nubwo asabana ntapfa kuvuga ibintu byose kuko usanga atapfa kuvuga icyo agutekerezaho. Lambert yigirira icyizere kirenze, haba mu mbaraga ze ndetse no mu mikorere ye, gusa ariko usanga atihangana kandi agira umujinya hafi. Ni umuntu ufata inshingano mu muryango we, byose akabyiyemeza akumva yuko azabikemura. Iyo akiri umwana asanga iwabo bamwizera cyane, ndetse ugasanga bamuha inshingano zikomeye hakiri kare kubera ko abagaragaza ubushobozi ndetse no kwitanga n'iyo akiri muto. Lambert akunda kwitabwaho, ni nabyo bituma yita ku bintu byo kwambara ndetse n'ubwiza kubera yuko ahora akeye cyane. Mu rukundo usanga Lambert ntako atagira, gusa iyo agufatiye mu ikosa biba birangiye kuko ni umuntu utababarira. Lambert yishimira kuba umuganga, akaba umuntu w'umujyanama, akaba umunyamategeko, umucamanza, umugenzuzi ndetse n'umuntu ushushanya. Izina Chantal. Chantal ni izina hamwe risobanura ahantu hari utubuye duto, ariko mu Gifaransa bakaba barikomora ku ijambo risobanura indirimbo cyangwa se kuririmba. Chantal ni umuntu uhorana ingufu, imigambi yuko byagenda kose igerwaho kuko adapfa gucika intege. Akunda impinduka, ashobora gutera ubwoba ari we wese igihe azamuye ijwi ndetse n'uburakari bwinshi. Ni umuntu utaruhuka, uhinduka vuba kandi ushobora kuba yaba intagondwa. Ni umuntu uba wubashywe mu muryango ndetse n'inshuti ze, iyo hagize igikoma baba bumva ari we wabasha kugikemura. Chantal ntabwo apfa kwibagirwa, n'ikindi gihe arakubwira ngo nari narabikubwiye, ariko uretse kuba adahisha amarangamutima ye, Chantal ntabwo akunda guteta, niyo hagize umukunda abifata nkaho ntacyo bitwaye cyane. Chantal ntabwo azi guhisha ikimurimo, urakimenya gusa akunda kwigenga ndetse no kubiharanira. Akunda ingendo no gutembera ahantu hashya. Ikindi wamenya kuri we ni uko ari indahemuka, iyo akubwiye ikintu byanze bikunze aragikora. Izina Eliya. Eliya ni izina ry'abahungu rikomoka ku rurimi rw'Igiheburayo risobanura Imana irakomeye. Ba Eliya barangwa n'ubwitonzi, baba ari abanyabwenge kandi bazi gufata ibyemezo, baraganza kandi bazi kubaha abandi kandi bakamenya no kubana neza cyane. Eliya yabaye umuntu mukuru akubaka, abazi kubana neza n'uwo bashakanye. Ni umuntu udashobora na gato kubangamira uburenganzira bwawe, ni umuntu uzi gushaka amafaranga kandi udakunda amatiku na gato. Eliya aba yumva ahantu hose haba hari amahoro. Umuryango avukamo yirinda kwigaragazamo cyane, buri gihe aba yumva yakwigumira mu binyuma, akamanika gusa mu gihe bibaye ngombwa cyane. Izina Celine. Celine ni izina rifite inkomoko mu Kilatini ku izina Cealius, rikaba risobanura ikirere, gusa mu kigero cy'iri zina rikaba risobanura ukwezi. Umuntu witwa Celine arangwa no gukunda akazi akora, arakitangira mu buryo ashobora no guha agaciro gake umuryango we kandi ahugiye mu kazi. Celine avuga make ubundi agakora, ni umuntu umenyera vuba, niyo yaba nta byinshi muravugana aba yamaze kukwisanzuraho ku buryo hari aho bifatwa nko gushyanuka cyangwa se kubahuka. Celine ni umunyakuri, arigenga kandi akunda ibintu byo gukina amakinamico, akunda kubyina, akunda gushushanya ndetse n'ibindi bintu byose bijyanye n'ubucuruzi. Celine akunda imideri, aba yumva yatsinda mu byo akora byose, ikindi kandi akunda ubuyobozi. Izina William. William ni izina rihabwa umwana w'umuhungu, rifite inkomoko mu Kidage ku izina Wilhelm, rikaba risobanura umurinzi wabigize intego cyangwa se umunyembaraga. William abantu benshi bakaba bakunze kumwita Willy. Uyu nguyu
ni umuntu ugira ibakwe uhora afite ibintu awugiyemo kandi wanga kwicara nta kintu na kimwe ari gukora. Akunda ko ibintu byose arimo biba biri ku murongo ndetse aba yifuza ko ibyo ashaka ari byo n'abandi bakora byanze bikunze. Ibyo ngibyo bituma agirana amakimbirane n'abantu kubera ko akenshi atari ko bigenda. William ni umuntu wanga amagambo, ntiyihanganira abica ibintu nkana cyangwa se bitwaza ibyo ari byo byose. Ni umuntu ukundwa, usanga agira inshuti nyinshi niyo we yewe yaba atazikunda. Akora ibintu mu buryo bwihariye ku buryo ari cyo abantu baba bamuziho. Iyo yagukunze William ntiwapfa kumucika kuko arihambira kandi agakora ibishoboka byose ngo umwibonemo. Abashaka umugore uganira, utekereza kandi akaganira kuri. Usanga ba William batinda gushaka kubera ko akenshi adahita abona umukobwa ufite icyarimwe ibintu amwifuzaho. Ni umuntu utandukanye n'uburyo agaragara inyuma, ushobora kubona asa n'umutesi nyamara akarishye cyane. Izina Lucy ni izina rihabwa umwana w'umukobwa, rifite inkomoko mu Giheburayo ku izina Youth, aho risobanura inshuti, naho mu Cyongereza rigasobanura ubugiraneza cyangwa se impuhwe. Lucy akunda kuririmba, kuvugira mu ruhame ndetse no kuba umwanditsi kandi agakunda isuku ahantu hose ari. Lucy arangwa no gufata ibyemezo bitajegajega, arigenga, ni umukobwa mwiza inyuma umureba ariko mu mvugo yarakomeretsanya cyane. Ntabwo agira ubwoba bwo kuvuga ukuri, nta kintu atinya cy'ingaruka zamubaho, agira ikinyabupfura, akunda ubutabera, yanga cyane umuntu urenganya undi, ndetse iyo atageze ku byo yifuzaga usanga imigambi yipfa. Lucy ntabwo akunda umuntu umwinjirira mu buzima kandi nawe ubwo abandi ntabwo bumushishikaza. Izina Rodrigue ni izina rifite inkomoko mu rurimi rukoreshwa muri Portugal, rikaba risobanura umunyembaraga, umusore ufite icyubahiro, umuyobozi w'ikirangirire cyangwa se umuntu uzi kurwana. Bitewe n'igihugu, izina Rodrigue ryandikwa mu buryo butandukanye. Mu Kidage bandika Rodrige, mu Cyongereza bakandika Roderick, mu Gitaliyani bakandika Rodrigo, ndetse n'izindi ndimi bakagira uko baryandika. Rodrigue ni umuntu utapfa kumenya uko ateye kubera ko adakunda kuvuga cyangwa se ngo asabane kuri we. Mu biganiro bye bituje usanga ahora ahangayikishijwe n'ahazaza he, aba yibaza uko ubuzima bwe buzamera, agahora ari byo awugiyemo kandi agakunda kubijyanisha n'ubushobozi bwe bw'icyo yakora ngo azagere ejo hazima. Ni wa muntu uhorana amakenga kandi udapfa kwizera abantu. Ibi ngibi bituma adakunda kugendera mu kigare, mu buzima bwe bwose akunze kuba ari wenyine. Rodrigue usanga adaterwa impungenge n'ibyo abandi bagezeho, nawe aba afite umurongo yihaye, aritwararika cyane kugira ngo uko agaragarira abandi nyuma bitazamugaragaza nabi. Ntabwo afata imyanzuro ahubutse, arabanza akareba ikitamugiraho ingaruka. Ni umuntu ushobora kugusekera kandi ababaye kugira ngo atakugaragariza icyo agutekerezaho. Rodrigue akunze kuba ari indyarya, akunda ubuzima buciriritse butarimo ibikabyo kandi ntabura kugaragaza ibyishimo. Akunda uburenganzira bwe mbere ya byose kandi agakunda gutembera. Nubwo atuje cyane, Rodrigue usanga azi gukunda ku buryo abijyamo yitonze kandi akagerageza kubikwereka. Izina Noella ni izina rihabwa umwana w'umukobwa, rifite inkomoko mu Kilatini ku izina Natalisi, bikaba bisobanura uwavutse mu bihe by'iminsi mikuru ya Noheli cyangwa se ku munsi wa Noheli ubwawo. Noella ni umuntu utapfa kubika ibanga igihe kirekire, niyo bigerageje biramugora cyane bikarangira bivuze. Gusa nubwo atabika ibanga, ni umuntu utazi kubeshya, uhora avugisha ukuri cyane, bikaba ari nayo mpamvu iyo umubikije ibanga akumva abantu benshi bari kubivuga uko bitari, birangira bivuze. Imyitwarire ye abandi bayifata nk'igitugu kuko ibintu byose aba ashaka ko bikorwa mu buryo bwe kandi bigakorwa ako kanya vuba cyane. Ni umuntu uzi gukora kandi uzi gutera umwete abandi, gusa akora ibintu byose ahubuka ku buryo atabasha kubona ahakozwe ikosa. Ni umuntu ugira amatsiko cyane, uba ushaka kwihuta agasiga ibintu byose. Ubuzima bufata nk'ikibuga cy'ishiraniro, hahandi urangaye ushobora kuhatakariza ubuzima. Akunda imikino itandukanye, kuganira no gutanga amakuru, akunda impinduka ndetse no gutembera. Iyo umubonye ako kanya uramukunda bitewe n'ukuntu azi kuganira, azi guseka neza ndetse no kwiyegereza abantu. Ni umuntu ugira umutima woroshye, iyo umukomerekeje biragorana cyane kumugarura mu buzima busanzwe. Akunda ibijyanye n'ubucuruzi, akunda kwamamaza, itangazamakuru, gukina komedi n'ibindi bituma ahura n'abantu benshi. Iyo akiri umwana abavuga utugambo twinshi ugasanga arasakuza, ariko iyo afashijwe n'ababyeyi cyangwa se abandi bamurera agenda ahinduka buhoro buhoro.
izina Egide. Egide ni izina rihabwa umwana w'umuhungu rifite inkomoko mu Kidage, rikaba risobanura umuntu ukomoka mu muryango ukomeye. Egide ni umuntu ukundwa cyane w'umuhanga uzi kwisanisha n'ubuzima bwose agezemo, azi kuganira ndetse no kunganira abandi mu bintu byose bigiye bitandukanye, azi kuvuga neza, atondekanya amagambo kandi agashyiramo ubuhanga, kandi akanamenya kwemeza abantu. Egide ni umuntu ukora ibimureba, uvuga make, ntabwo azi kwibonekeza, umwanya wose awumara ashaka icyamuteza imbere kandi kigafasha n'abandi. Abashaka ko ibintu byose byakwihuta bikava mu nzira, ntabwo azi gutegereza, kandi ikindi ntabwo ajya agira umujinya mwinshi cyane. Yita ku muryango we akawubaha, kandi no mu rukundo iyo ahisemo ntajya ahuzagurika cyane, aba azi ko agomba gukunda. Izina Nolani ni izina ry'abana b'abahungu rikunzwe muri iki gihe, rifite inkomoko mu gihugu cya Ireland, rikaba risobanuye icyamamare. Ba Nolani barangwa no kwiyoroshya ndetse no kugira intego, bagakunda gutega amatwi abandi kandi bakanaba bazi kugira inama abandi, ntibagira amahane ndetse ntabwo bazi kwihanganira kubana n'umuntu ugira amahane. Ni abantu bakunda gutekereza cyane kandi bikabafasha kugira ubutumwa bushobora kubera abandi intangarugero ndetse no kugera ku ntego runaka. Nolani ni wa muntu wishimira ubuzima kandi akagira ubushobozi bwo kuba yakwirinda ndetse no kuba yakwisanga mu bibazo bigiye bitandukanye. Ba Nolani kandi bakunda kuba ahantu hari amategeko kandi bakaba bamwe mu bazi kuyubahiriza cyane. Iteka bahora baharanira gushaka amahirwe yatuma ubukungu n'imibereho yawe irushaho kuba myiza cyane. Bafite ubushobozi bwo kugera ku byishimo bihoraho igihe cyose biteguye kwemera ko bakeneye kubana n'abandi kandi bagashyira imbaraga mu gushaka inshuti. Izina Bruno ni izina rikomoka mu Kidage ku izina Brun, aho risobanura ingabo ikingira umuntu imyambi cyangwa se rigasobanura uburinzi bukomeye. Iri zina hari naho risobanura umuntu ufite uruhu rwirabura. Bruno aba ari umuhungu w'umuhanga kandi w'uburanga, uzi gufata imyanzuro, uhora ashaka kwiyungura ubumenyi, arangwa n'ibikorwa by'umuntu, yitangira abandi ndetse akanafasha umwitabaje wese. Iyo abaye umwarimu abikora neza kuko azi gutanga ibyo yifitemo, ariko niyo akiri umunyeshuri aba ari umuntu ufata vuba cyane, agaragaza amarangamutima ye, kandi iyo ari mu rukundo aravunika cyane kubera ko aba yumva ko ibyo agirira umukunzi we nawe yabimugirira. Bruno akora ibishoboka byose kugira ngo yerekane urukundo rwe, iyo bitamuhiriye bimubera igikomere mu buzima bwe bwose kandi bikamubabaza cyane. Bruno ni umuhungu utagira ubugugu, ugerageza gutanga icyo afite cyose kuko aba yizeye yuko nawe ikindi gihe yazagukenera. Ngayo amazina twari twabateguriye kuri uyu munsi, turabashimiye mwese twabanye, mukomeze muryoherwe n'ikiganiro.